Nangiye nkushujeho ukanze kuri iyi video. Si igitekerezo kibi kuba uyikanze, ahubwo ni igisubizo kuri wowe ushaka kwiyongera umubare w'ibanga cyangwa se password yawe ya MoMo. Tugera kuba kureba uko wakihindurira PIN kuri simukadi ya MTN, kugira ngo mu gihe uba ufite abantu benshi bawubonye cyangwa se ushaka kuwuhindura kubw'impamvu. Tugiye kureba iyi video, nuyikunda uze kuyiha subscribe, uze no gutanga like yawe, birakenewe. N'ahandi turi bujye rero, uraza kandi hano kuri, murihanganaho gato ya, murihanganaho gato, uraza ukande hano usanzwe n'ubundi ujya ugiye guhamagara cyangwa se ugiye gukora izindi serivisi. Ya, ndakeka muri kuhabona, uraza uhakande. Tugera kureba uko wakihindurira password yawe ya MoMo cyangwa se PIN. Ya, uraza rero, nta bindi uri bukande, urakanda *182, wemeze urwego. Urategereza, numara kwemeza urwego, we bishobora kuba biri mu Kinyarwanda cyangwa se Icyongereza. Nimba biri mu Cyongereza, nimba biri mu Kinyarwanda, wowe uraza, nta handi uri birebe, urikanda hano handitse "My MoMo Security" ku icyenda. Ya, ku icyenda, reka mbabwire umubare kugira ngo mubyumve. Wowe uraza wandike wemeze icyenda. Numara kwemeza icyenda, urahita ubona aha handi. Aha hambere ntabwo hakureba, ahubwo wowe uraza wikandire kuri kabiri. Byaba biri mu Kinyarwanda, byaba biri mu Cyongereza, wowe imibare ntabwo ijya ihinduka, n'ubundi umubare aho uri niko biba bimeze, biba bisetinze. Wowe uraza ukande hano kuri kabiri, "Change PIN". Ya, uraza ukande kuri hano kuri "Change PIN". Rero nawe urahita ushyiramo PIN yawe wari usanzwe ukoresha. Ya, niba guha hambere, urahita ushyiramo PIN yawe ya mbere wari usanzwe ukoresha. Kanyishyiramo kubw'umutekano wanjye, ntabwo ndi buyibereke. Ya, wowe nawe urahita ushyiramo iyo wari usanzwe ukoresha. Numara kuyishyiramo, uhite wemeza. Numara kwemeza, noneho barahita bakubwira ngo shyiramo PIN yawe nshya ushaka kijyamo, noneho iri nshya, nta wundi muntu uyizi, ari wowe ubifiteho uruhare. Urashyiramo PIN nshya nshya ku buryo ari wowe muntu uyizi, cyangwa se n'abandi ushaka ko bazayimenya, simbizi. Ya, rero uraza uhite uyishyiramo. Ya, uraza uhite uyemeza, muhite wemeza, bagusabe kongera kuyishyiramo kugira ngo bayisevinge neza. Urahita uyisubizamo, urayishyiramo kabiri inshyashya. Ya, urahita wongera uyisubizemo. Ya, so rero numara kuyishyiramo, urabona yuko ibintu noneho ubu ngubu PIN yawe irahindutse. Nimba uzi ko ndi kukubeshya, wenda mera nk'ujya kureba amafaranga kuri mobile money yawe, ushyiremo PIN urebe yahindutse. Nimba ukunze iyi video, ndagusaba gukanda subscribe, ndagusaba gukanda like kuri tech yacu. N'izindi video muzagenda muzibona ari nyinshi, zibigenda zibabwira ibintu by'ubwenge, ibintu bya tekinolojiya, ibintu by'ikoranabuhanga, ibintu bijyanye na telefoni. Muzajye mubindekera, ndahari kugira ngo mbibakorere. Ikintu cyakunaniye muri telefoni yawe, wowe nta kindi usabwa ni ukuma subscribe. Muri iyi minsi ya Noheli, ndabasengera ngo muzabone ibyo murya. Ndabakunda cyane, Noheli izakuryohere, nanjye izandyohere. Wampaye subscribe, wampaye like, ndabakunda cyane. Nimba hari ikintu cyakunaniye muri telefoni yawe, ndahari ngo nyikemure. Wowe kanda kuri comment, uhite unyandikira uti nguyu uti.